umuntu uri igiti uri nyamaswa uri iki baba ari ariko ine uziko ntari nzi kuzi kurimba bigezaho ibintu maze kubijyamo neza umuziki rawumva kubyo ntatekerezaga ari nayo mpamvu nkwemereye gukoresha audio 10 muri studio 10 urakoze papa 10 ugize neza cyane uziko iyi impano ngiyewe nayimenye mbere yuko nawubwe avumbura ko afite impano yo kuririmba umva nukuvuga ngo uyu mwana tumubaye hafi byanze bikunze yabishobora kandi yabikora neza urakoze cyane vrema ku nkunga umuteye n'abanye imana sha ndazikwemereye izo ndirimbo okay nzanira amazi ariko anwe ako murakoze cyane bagitaranye shundi wayi twasima zone n'ubundi eh sinshaje kwa turangiye njye kwa itwaye mu nzungu zari n'amazi it's okay nta kibazo nange nzanira sha nawe None se wagize ngo giye baririmbe ntibananiwe. Nange ndahitamo. So, umbare mpire. Aho ndi rero. Urutanyugwa gamigira ngo ishuri riri hafi. Abahikise kandi. Yego buje naranahiye. Ngomishi. Warahiye. Mana we abagore mwaragowe kabisa. Awi. Aho ni sawa cyane. Narakorobye. Nose byombo. Nganya muri toilette ndavoma shaka amazi yo kunywa ndateka mana we narahiye nukuri narahiye ariko icyo byanyeretse buriya rero nari imbizi ko nyuma yo gukora kare akazi kose uri buze kumva neza imvu n'abagore babo mu rugo duhora nacyo niyo mpamvu wanze no kuza kumfasha na mba cyageze ngira impuhwe urumva afise buri yarabishobora nkareba icyo yawabize nkumva nkugirimo none nkakubwira se tugufashe none none mubyorange umunsi ndabake eh sawa kaya rero navanyemo kaya navanyemo uko muvunika muravunika nokuri buri ya rero imirimo dukora yitwa ni predica yawa yes kubuga ya mirimo ibisobanuye ngo ni ya mirimo nyine ikorwa ariko ntigaragaye mudahemberwa tudahemberwa oya nako yinjiza nishimwe naryo ubwaryo rikabona umuntu yagusanga mu rugo akabone ko nta kintu wakoze urabiza amagambo wambwira nakoze kuva mu gitondo ngera saa 8 subije amaso inyuma ngo ndebe icyo nakoze ndakibura ibyo rero nkabikunda cyane cyane shimwe no kuba warabimenye ngiye rero icyo nkwijesha nge ngiye kumvugiza abagore wow ngiye kwegera abagabo bagenzi banje mbabwira ingorane muhura nazo mbabwira imvune mugiramo mbabwira agaciro mudahabwa buri mugabo wese amenye ko gufatanya n'umugore ntacyo bimwe nta nicyo bihindura nabaye se kunze cyane n'ukuri kw'Imana ku izina ry'Imana bikwijeje urakoze cyane rumva
I imagine any at Mazima. Chan, don't want that conch, now watch some of the corona. Ngira amahirwe rwose masanga abacunga gereza beza baramumpa ndetse amumpa n'umwanya munini turaganira birambuye pe siko amugaho ashobora kuba yarakosoretse ibyo urabizi yarakosoretse pe n'ubwa mbere gyewe ubwanjye kuva nabana n'uriya mugabo se mwaga tukaba tugize imyaka inganiye numvise mu kanwa ke haturukamo ijambo ngo mbabarire Sebna, ngo nagira ngo yajyaga akankubita kanyica kantitiza nkabari nange uhindukira nka musaba imbabazi kugira ngo amahora yinde. Ubu se mwagasigaye yicarana n'umuntu bakaganira. Biki ndakubwiye ngo nabaye nyagira bamufunguriye ngo azasuye. Ataranangira imbere akubita ibipfukamira ati mugore wanje mbabari mbanza gukenguza ngirane. Ngira ngo nijwe ryo ngende. Bana ndi se mwaga. Adawa wa mama. Umpa. Uziko hari ahantu higisha ubwenge ni mwigoro rero hari ahantu ndahemeye nimba buri muntu wese wakoraga icyaha akagifatirwamo bajyaga bamujyana arantu akamwigisha ubwenge n'ukuri none se urabona neza neza azaba wa mugabo utuje akaza twongera twicara tukaganira nka mbere byaranatangiye ndakubwiye ngo naramurebye ngira ngo si uwanjye nkajya nitekereza amavandi ntabwo yari uwanjye nkongera nkavandi uri se mwaga umugabo wanjye twabyaranye wa wundi ati wibisubiramo ayo ni amateka yanjye rwose mbabari ariko se kankuba igihano bamuhaye harya si cyo gukubita oya uburyo icyaha yahaniwe nyine ni cyo guhoza uwo mwashakanye ku nkeke uzi ko burya ubushinjacyaha bwari bwamukatiye imyaka iye bwamusabiye igihano cy'imyaka iye ibiri urukiko nyine mu bushishozi bwarwo bitewe n'uko yari yitwaye bamuha umwaka umwe ahubwo se wari uzi ko burya abaciriro bamukatiye imyaka 20 n'iyi nagira ngo nkubwire ngo ubuzima bwose agiye kumumarira muri gereza nkurikije n'imyaka afite ariko kandi nagende yumve icyaha yakoze cyaramuhamaga kuba yarafashe umwana yagakwiriye kuba agorora areberera akaba ari we umusambanyi birumvikana ariko nawe mama kanyana ugomba gukora inshingano zawe kuri uriya mwana kugira ngo yiyakire asubire mu buzima busanzwe yewe mama tese ndabyumva pe naranabitangiye erega buriya kubera ibyo byose naje kujya nanjye kuri cya kigo cya Isange One Stop Center baraduhugura pe kuri byose uko tugomba gufata umwana nk'uwo nguwo wagize ikibazo nyine cyo gusambanywa ku gahato ibibazo by'ihohoterwa nahigiye byinshi pe inshingano zanjye nk'uko ubimbwiye kuri kanyana nzazikomeza kandi biragenda bizi mana ishimwe yewe reka nkureke nanjye kugosora ibyo bishyimbo nawe urebe ko iyo nka wayiramira reka ngumye nanjye ushake umucumba wayo ubwo nibikunda wenda turaza gusubira wa mugoroba w'ababyeyi n'uri buze muramwiriwe Thank you.
Check around, grab a minute again. Bob and move on, and it's every month. We have none of it. Scorichi and Gini, now, Mahum Banish, which is a chocolate home. Really, welcome, Gir. Uzagenda bimenye mu mahugurwa bazakoresha amahugurwa bazakufasha kujijuka muri business bis buriya uzahura nabitwa mu rugendo uzagenda ukora bose uzagenda uzahura nabitwa wa Oxfam n'abakorana na Isange One Stop Center na Rich bazagenda bagufasha bagushakira hotel nkunga muri business za uzagenda ukora jishukuri n'ukuri kuma shari ku byose n'ukuri ndabigukesha n'ukuri cyane nabigukoreye se nabikorana ndawundi ko ari nshutingira muri no karitsi yanda bigushimira we nayisanga ariko gusa nyine mbabarire kuko tutagera kuri isanga mbane no kwanze numva nakurakaje vugishwe no kuri natekeza kugira ikintu pa kwanje bagiye kumuhana nari ikintu tujye kujya ku karubanda nkumva nabyakira neza gusa ariko nyine badusobanuye mpita numva nyine umuntu iyo yakoze ikosa kagomba guhanwa byumva neza ko umuntu ubu tujye kuba mu mahoro ibintu byose biri neza muzamenye ibyiza byacyo rero buriya umunsi papa bazamufungura amahoro ahinda mu rugo mu baturanyi mubanye neza nkubwije kuri ko papa azagushimira ko kuri ngo ni umukristo wicaye mu ntebe ya penitensi kuko se umva izi ni zinga do sibyo kugira eh urabona ndakwije eh ihen bize kugomba kwe ahubwo se babakiriya bawe urabona aho bakwize umuntu utishura ngo ntumukire ibyo se wagenda ubiririmba he se mwaga ubu njye nabiririmbira amabuja mu gitondo ngo boss ngo yandimo ntumukire ngazayama mu rugo rwacu n'amafaranga inzoga niba zihari zitashe genda uzizana ndakwishyura amafaranga inzoga zirahari ariko icyo nzicyo zana amafaranga zana inzoga zana inzoga se mwaga ndakwishyura amafaranga njyewe ni mane shakuri njye nyamara nawe uramusanga ndagwe ngo niwe cyanze cyo ndiko wowe wabimufashije cyo akagabo kandi akagabo ndagakubita ebeshe urumva se tu kurwanya ihohoterwa bikorerwa umunyarwanda